I'm finished. Abaryogo murananiye. Yarongoye abatipe bawe batatu. Mungu wa Hanyuma none ibyo ngibyo ko bigukanze, nimba Jospe yarandongoye, akarongora Neri, akarongora Niki, akarongora Keria, akarongora Biju, abakobwa batanu b'inshuti bagendana. Ninde? He, genda babaga nta kinyapapa, nta miyaga, nta nubwo nabahereza, muzanabaze mwandaya. Uravuga Jospe, abo bose yarabariye. Cyane kandi Keria yabaye umugore w'imyaka 4, nanjye nabyaranye nawe, na Neri yabyaranye nawe, na Biju yakuyemo inda ye y'amezi 8. None se ni gute umbwira gutyo ko na Neri nimba turamye, ariko ubyumva aranabizi neza ko Nika yaryamanye na Jospe. Niki ko numva ahubwo se ko Nika ahubwo yabavuyanze. Uzansure sheri, ndarwaye n'ubu ntago ndakira. Ko numva ahubwo ko numva nirahanga ari we mubi. Kandi ari we wagiye nyine kubwira ubwo bugambo stade bw'uko umwana atari uwari wa Jospe, kwa ko aryamana nawe yaramwitegereje kuko anazi Sarena kuva mu buhinja bwe. Abaraje arambaza ariko Jessica ngo ko nabonye ibirenge bya Jospe n'ibya Sarena bimeze kimwe, banagenda kimwe, uriya mwana bura si uwa Jospe ari ubwo ari uwa Sadi, kwa ko na Sadi yabonye indeshyo ye bararyamanye aramuzi, niko kwita amubwiza ukuri nk'umuntu wabivumbuye, ndamubwira ngo abigire inama. Ariko impamvu twavuganaga bitambabazaga ko aryamana na Sadi na Jospe ni uko nanjye nabanaga na Stone, nifitiye umugabo, nifitiye amahoro, nta kintu bintwaye. Abo ngabo ari aba ex nyine bashize, numva nabyadanje mbana n'umugabo, kandi yageze ahantu.